Bakunzi ba Judgment Truth Victory, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze muri ino gahunda ya Soma Bibiliya. Uyu munsi nababwiye ko dukoresha Bibiliya eshatu: Bibiliya ntagatifu, Bibiliya yera ndetse na Bibiliya y'icyongereza yitwa Holy King James Version. Uyu mwanya rero duhereye mu gitabo cy'Intangiriro igice cya mbere umurongo wa 30. Inyamaswa zose zo mu gasozi, ibiguruka byose byo mu kirere, ikikuru hasi cyose, ibyifitemo ubuzima cyose, mbihaye ibimera bitohagiye ngo birishe, nuko biba bityo. Iki ni igihe Imana yari imajije gutanga uburenganzira bwa bya bindi byose yaremye ku munsi wa gatandatu, ndetse yitegura kwinjira mu munsi wa karindwi. Tangira igice cya mbere umurongo wa 30 muri Bibiliya yera haravuga ngo, kandi inyamaswa yose yo mu isi n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ikintu cyose gikururuka ku isi gifite ubugingo, mbihaye ibimera bibisi byose ngo bibe ibyo kurya byabyo, biba bityo. Muribuka neza ko Imana yatanze ibimera, irangije itanga n'ibyo umuntu agomba kurya nk'uko twabibonye ku murongo wa 29. Then the Holy Bible King James Version chapter 1 verse 30, and to every beast of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that climb up the earth, wherein there is a life, I have given every green herb for meat. And it was so. I invite you to do subscribe, share, like, and comment. So I wish you a nice day.